Imana ndongera ndayibona. Imana yarongera hasi muri iri ryaririmba ngo merutse kubona Imana ngo yongere. Haleluya. Merutse kubona Imana. Merutse kubona Imana. Merutse kubona Imana. Merutse kubona Imana. Amazina nitwa Nyirabagenzi Korodina, naturutse ku itorero ry'Igatuza. Nanjye umwe muri minisiteri y'ivugabutumwa y'iyobora amasengesho. Natwe twateranye uyu munsi, uriya mukozi w'Imana ajya dusura. Ntabwo ari ubwa mbere duhuye. Haleluya. Yakunda kuvuga ngo amavuta aramenya, amavuta buriya aramenya. Haleluya. Amavuta y'Imana aramenyana. Hari ibintu biturimo bitatwemerera guceceka. Ndashimira Imana ko ari Imana ivura umwaku. Haleluya. Imana ivura umwaku. Ubu yampinduriye izina. Haleluya. Ubu nanjye nitwa Mama Shana, umukobwa yanjye yitwa Amahoro Shana Luna. Nanjye ubu ngubu nsigaye nitwa Musha. Haleluya. Hari ibintu nshingiyeho rapa. Nakutse mu bana 11, mvuka n'uwa 7, mvuka 9, ukwa 7 iri kuri 17. Mwana wanjye avuka kuri 17 z'ukwa gatandatu. Urumva n'umubare 7 w'Imana. Haleluya. Rero ndashimira Imana ko muri abo bana hari igihe wagiye mu murengere nanjye wakoze ubukwe. Ati Imana murumva nafite ibyo kuyivuga. Ni Imana ivura umwaku. Haleluya. Nabonye Imana ikora ubukwe bupfuye incuro enye, ku bwa gatanu burakunda. Uyu mugabo w'Imana arashoboye. Haleluya. Nabonye Imana irera, Imana irakuza, ntabwo ari igihe cy'ubuhamya, ariko nabonye Imana irera ababyeyi bakwanze. Umubyeyi yanyihakanye, Imana yarandeze. Imana iranyambika, nambaye ibirenge, nambaye umwenda w'imbere nawutorawe, ariko ubu usigaye Yesu aratanyambika. Haleluya. Rwose igiti byo kuvuga. Amen. Haleluya. Uyu mugabo ntakabura abamuvuga kandi tugira. Haleluya. Hari ibintu bitatwemerera guceceka. Ejo bundi narayibonye, iyi Mana narayibonye, ubukwe bumaze kuba narayibonye, umugabo bamuhereza side, ariko nongera ndayibona. Haleluya. Narongeye ndayibona bamuhereza side, arangije akajya anyuza hasi no hejuru, adashobora kwihagurutsa, agera kuri nivo yambara papa. Bivaho mbona si byakunda, kajya mwambika igitambara nk'umwana. Uwo mugabo abana nanjye. Haleluya. Najyagenda nkamusindagiza, nkamushyira muri dushe, nkamwoza akicara nk'uwoza uruhinja, nkongera nkamufata nkamusubiza mu nzu, nkamwambika nkamukorera kimwe nk'uruhinja. Imana ibana nanjye, akajya abwira ngo siga ahangaha, ujye mu iteraniro, ujye kuvuga Imana. Agenda mvuga ngo Mana. Haleluya. Iyo habaye na none iracyahari. Haleluya. Mari gutumaho umuntu, Mari atubwira ngo ndamukijije. Ndashimira Imana ko yakize. Haleluya. Ndashimira Imana ko yakize. Nabonye Imana ikora. Narayibonye
umuntu mu bitaro, nabonye Imana yambika nta n'igiceri na kimwe, nta myenda n'umwe afite w'umwana. Imana iragenda ibika umuntu ahantu, ndamubwira ngo ntabwo nigeze nza mu bukwe, ariko Imana yasigarije kugira ngo azakwambikire umwana. Ndashimira Imana igikora, na nyuma ya Zera Imana irakora. Nagiye kubona ngo nazana igikapu cy'imyenda, haleluya, azana amapurete bebe, azana n'ibintu byose, aracagura arambwira ngo iyi niyo gukorana, iyi niyo kujyana ahantu. Imana nishimwe, haleluya. Ndashimira Imana ko na nyuma ya Zera ikora. Undi arambwira ati tugende ujye mu isoko uhitemo imyenda ushaka, haleluya, haleluya. Ahita agura ya myenda ifunze. Ndashimira Imana. Undi agura umutaka, undi agura ubuki, nta giceri na kimwe yakora. Iyi Mana iri gusohora azabana nawe, iyi Mana ibana nawe. Nabonye Imana, niyo mpamvu ntakwicara ngo cyane, haleluya. Mujye munezerwa muri imbere y'Imana. Dayimoni w'agahinda yitwa n'ibyishimo, dayimoni w'inzara akitwa no kurya, dayimoni wo kwambara ubusa akitwa no kwambara. Hari abadayimoni birukanwa atari uko wakoze amasengesho menshi, hari abadayimoni bahaguruka bakagenda. Imana ishimwe. Mujye mureka tunezerwe turi imbere y'Imana. Imana twarayibona, nabonye Imana yawe, haleluya, haleluya. Nabonye Imana. Ubushake bw'Imana buryohera wihanganye, nubwo ujya gusharira ariko Imana ari nziza. Ubushake bw'Imana buryohera wihanganye, nubwo ujya gusharira ariko Imana ari nubwo bujya bushira ariko nyuma hagaragara intsinzi. Haleluya, haleluya. Rero no kuza kumva bandi ayavuga Yesu kubera ko ugama haleluya. Iyi n'abandi nshaka kumva kugira ngo tuze kuryoherwa. Ndashimira Imana ko Imana yatumenye kera ikadutoranya. Navutse mu bana 11 uko nabibabwiye mvuka no wa karindwi, kabibwireho gatoya. Muri abo bana
nakiriye Yesu umwami w'umukiza afite imyaka 6. Mama wanjye yambereye ikirago cyo kunjyana mu rusengero, ubu nibwo aheruka kujya mu rusengero. Kuva ubwo ngubwo ubu nkishije imyaka 27. Rero urumva nibwo aheruka kujya mu rusengero ku myaka 6 yambereye ikirago cyo kujyamo. Kubera ko imbaraga z'umucyo n'iz'umwijima zitajya zibangikana, bari bazi ko Imana yaba ari ukujya mu bapfumu, kubera ko no mu bapfumu bajyanyeyo ndabibona abakuru bari kuvuga, hari narabibonye, ariko kubera ko Imana yatumenye turi ibisorozi umwuga za ba mama iradutoranya. Mugambi w'Imana wishakira inzira, nta muntu ujya uwushakira inzira. Haleluya. Narahagurutse n'inzira ndende nambaye ubusa, ngendesha ibirenge, kuko bari bambwiye ko namaze kwakira uyu mwami nta kintu bazongera kubabaza, kubera ko rata imbaraga z'umucyo n'iz'umwijima zitabangikana. Barambwira ngo ntabwo ibi ngibi bizongera. Natangiye urugamba rwo guhura n'intambara, nambara ubusa, nambara umwenda natoraguye w'imbere, nubwo nize kuwambara nawe ntabwo najyaga nambara, ntabwo nari kubibona. Rero ndashimira Imana, nagiye ahantu makora amezi 6 bampa ibiceri 200 ndataha. Nahavanywe nuko nashatse gufata 3 ku ngufu, ariko Imana ihagarara kuri jyewe. Ndashimira Imana ko yankoreye ubukwe nkagenda nitwa umukobwa. Haleluya. Ndashimira Imana ko Imana yarize icyo yasize muri jye. Imana yabanye nanjye. Umubyeyi wabyaye yaranyihakanye, tujya ku murenge aranyihakana, bampa abapolisi 3 baranjyana mu rugo ku ngufu, baravuga ngo tugize amahirwe turakubonye. Ni inzira ndende byanyuzemo, polisi 3 zamerekeje zifite imbunda. Numva nari narabaye umusitari, naze ku rwego rw'umudugudu, ngera ku rwego rw'akagari, no ku murenge hari basigaje kujya ku karere. Ndashimira Imana ko yabanye nanjye. Naje muri Kigali mfite imyaka 14, n'urugendo rurerure, ubuhamya burimo ibyiciro 3. Ndashimira Imana ko ari Imana ivuga igasohoza, ari Imana mbese Imana yajya ivuga ngo nzagukorera ubukwe, nabireba narebaho nuruka, nareba rata hari karande zidukurikirana, hari imiryango duturukamo, ariko Imana ititaye kuri ibyo. Uzayire imbere uyihimishe kuko ari byiza, iyi Mana izabana nawe. Haleluya. Naravuga ngo uyu mugabo yakamwikomezeho, kubera ko nashinge na rugero nigeze mbona, ntabwo nigeze mbona unyitaho, ntabwo nari nzi ngo umuntu abwirwa neza gutya, ariko rata imvugo nziza ari mugenzi w'Imana. Mujye mukunda kuvuga neza, hari igihe uvuga neza rata umuntu akumva arahumurijwe. Mujye mwiga kuvuga neza kugira ngo Imana izabane nawe. Ndashimira Imana ko yanyubakiye urugo, none ikaba yarampaye n'umwana. Haleluya. Ubuzima bwanjye nakundaga abana, aho babyeyi bajya kubaheka, aho ahantu hose umuntu arambwira ngo kubera ko ukunda abana ntabwo uzigera ubyara. Ndamubwira ngo ibyo wibwira si ibyo Imana iri kwibwira. Uriya hari ibintu Imana yibwira n'ibyo abantu bibwira. Haleluya. Abayuda bashatse kubamanika, baribwira bamanika mbese bashinga n'igiti, baribwira nk'abantu, baribwira barabanza Abayuda tuzabamanika mbese tubamarire ahangaha, ariko Imana iri mu ijuru nayo iribwira mu mutima, irabanza icyo agambiriye ni ukubakiza, nubwo hacukurwa, ariko jyewe ngambiriye kubaho. Haleluya. Ndashimira Imana ko ibyo abantu bibwira atari ibyo Imana igize ute yibwira. Ndashimira Imana ko yamuhaye umwana. Ntabwo nigeze vuga, nabwiye Imana nabwira ngo Mana ntabwo nzasengera urubyaro, ntabwo byigeze bivaho. Nageze Imana ihita ibikora neza. Haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, nabibwiragaho kugira ngo mumenye